va et tu connais ibyiza umutima wanjye uzuye ibyishimo icyo nagusabye mana nicungoreye ushimwe kuko uva gusenga ntago nabona icyo nakwitura ibyumoreye biranezeza ntago nabona icyo nakwitura reka ngusabe rwose ati urwo nagukunze ngiye gukwerekaho ruzingiye uraza kunyemerera rwose uzamura ukuboko hejuru hanyuma prince nawe akwambika iyo mpeta ayo mashi yanyu rwose ko ntayumva arakoze cyane reka tumukomere amashyi menshi mano meza tuzimanye kandi twaje twisanga yatubwiye ngo umunsi nisango narimba tegereje nziko muri buze none murakaze nokuvuga ngo nta n'impamvu nimwe yatuma twituta twaje aho tuzwi twaje twisanga gasinzira yaradutegereje tumushimire kandi tumuha amashyi menshi n'impundu ayo mashyi gasinzira naye kugushima tunagushimira n'umuryango wose wa gasinzira ko mwaje kutwakira murakaduhorera gutya uyu mwanya waduhaye inda ya bukuru tugiye kukubwira mpuru yaha kigenza abagabo bangana gutya abasaza n'abakecuru amajigi kwerere abato n'abakuru yaravuze wa mugabo ngo akavuze kagukamwa kajya kavuga urakabyara inshuti yanjye hari umwana twagendanye ntabwo ari umwikorezi numuteretsi wa mata numuhereza uriya numuhereza abikorezi barahari bari hari inyuma bikoreye ariko uyu numuhereza akazema tujye kwa gasinzira urakabyara urakagira imana abakuru baravuze ngo kwabagira icyo bapfana na birarutwa n'icyo bamariranye naje nzi kukubizi kundi buzi igendere ni nongera kugukenera ndaguhamagara ntabwo naza nibyo utajyunywa nzi byukunda nzakeza inzoka yawe niko nazanye uri imfura kandi imfura niturwa rugorora mukuru ejo nimugoroba yarampamagaye yego arambwira ati umve kubwire mwana wanjye urumva ko kuri we nduwacenda arambwira ati ngiye kugutumana na baso wanyu na baso gukuru na barumuna bawe n'abahungu banyu n'abagore banyu n'abanyogosenge n'abakwe ye kwa gasinzira yego ampe inzoka nzi ko wabatijwe mu mazi menshi cyane nzi kuri no mu pantekote nzi kutazunywa inzoka kandi umunsi uyireka ndagira ngo twari dushoreranye nuko ariko iyo inzoga nisabe mu mugeni yego kandi gaturirwa inka iyi gororo yambwiye ngo ntabwo ari ituro
Hanimbwari inzoga yo gusaba umugeni. Iyi ni intashyo. Nuko nuko. Iyi ni ndamukanya. Ndibuka sinzi impamvu yari yarabiteye nimba ari igihugu nimba ari umuco twiga gusoma no kwandika turi abanyarwanda ariko twandikaga mu biswahili kwandika rukava irumbashi rukava igisangani rukazi muhira abanyeshuri abanafunzi bakandikira base ngo salamu sikitu birakubona na macho kwa macho na baada ya salamu nataka kukujulisha habari kama yanja kuvuga makuru yabivuye muhiri musanga ku ishuri kama bandika ngo nangombe himeza na naka yarabyaye na naka yarabyaye mu biswahili iyi ni salamu yego iyi ni salamu kandi salamu ni umuntu kugutuce iyi ni sikitu numara kugera mu rugo ufungure urabona ikintu kirimo kandi ari sikitu unshimire yego ntambire ndamvuge neza bagasinzira asiga usabwo byare rakabyara rakabyara kabyara nshuti yange Yisaramu gasinzira yayakiriye kandi yayumvise harabajyaga bavuga nyine ngo irakubona na macho kwa macho bakongeraho ngo nakusumuriya mudomo kwa mudomo ariko uyu munsi ni mudomo kwa mudomo nuko nuko hanyuma rero ukiri mu Yisaramu nanye nkwemereye ko nzagutambira nkwemereye ko nzakuburana ndetse nakuburire ibindi nibaza n'indi mintazi ubwo na uzimenya nzirwarisa urakabyara ngwino mahe ngwino reka nirwarise nirwarize badushimiye bene rugorora badushimiye rwose ayo mashimu yongere cyane gasinzi karame kabiri mitemeri ratandukanye zuko se irinituro rinituro nagutuye ini nzoga yo gusaba umugeni yego kandi ibi yange nkiyifite ariko yagera mu biganza byawe ukayitegeka yego yego bwira umwana wawe ayipfundure urenganzira n'ubwawe yego hanyuma uyisomeho nasogongere nubishaka nange umpeho kandi niturangiza nkubwire amagezi yayo yego yego nkubwire ubukene utumye ngutura kuri uyu munsi yego yabana kera najya ngamana bababwira ngo nakubitwa yanga akubitwa kunda akakubitwa basangira none rero reka ubwo twamye tujye dusangira ese bashiki bawe buriya ntibazanikirahure bari hafi kona nabirya twari dufite ko ari byacu suko se ni byacu nenegize gango byabaye se oya uriya se ngo nubwo byo gahindutse ntuza ibuka mu biraro kera ko twanyuranaga inkongoro rimwe igasangiriraho abavandimwe batatu bane umugabo umwe wacu yagendanye n'undi wiwabo bashike mu kiraro cy'iwanyu babahereza inkongoro rimwe n'umuntu wiwanyu atoye nanone ga nimba ari gusangira ndasangira n'uwacu twazanye aho uko ntiyaratangiye amacaku oya none uga burya mutasangira n'uwo begeranye nako nako urakoze cyane urakoze cyane noneho umwanya wawe umpaye uce bugufi gira kuganirire urakabyare gasinzi urakabyara nkuko wavuze uti waje tukwiteguye kandi tubizi rugorora ni wasiga yasize abana siga buzukuruza ariko ajya gutanga yaturaza imiryango aturaga ababanyi aturaga bo tubana aturaga bo aho tuzasaba abageni aratubwira ngo nitwasonza tugakenera imbuto y'abantu tugakenera inka tugakenera imfizi zibyara inyana nziza tugakenera abakenyezi tugakenera amaboko atubwira imiryango aratubwira ngo mvukana n'imiryango myinshi ngira inshuti mu miryango nkagira abo twanywanya igihango nkagira abo dukundana atariko uri kwisonga nshaka kubabwira kandi ndutisha benshi nigasinzira kandi gasinzira mu mateka yacu kwa rugorora ni mugari ni munini abenshi ubona hano abakwe abenshi ubona nabishwa abenshi ubona hano nabuzukuru
n'abuzukuruza bo kwa gasinzira ejo bundi twicaye twibukirage turavuga tuti iragi burya ni igihango kiremereye sogokuru rugorora wasize avuze ngo miryango yose twemerewe kwishakamwo kandi akaturaga ngo nimwasonza ntimukibe ntimukaje munsi inzira imfura ntijya yibi imfura irasaba imfura igatura igasaba indifura twibuka ko gasinzira ari ngira kamaro umwana wacu ejo bundi twicaye turi mu gitaramo cingaruka mwaka cyo kwarugorora aratubwira ati gihe kirageze kandi niki ntabwo nzasoza uyu mwaka wa 2022 ntubatse mutanubakiye mutanshingiye kuko mwashingiye bakuru banje n'abarumuna banje n'abashiki banje yavugaga gutyo aje mu gitaramo ariko avuye mu mahanga abantu bari mu kugenda bakagenda bakagenda bakaruha bakagera kure terambere ryarabaye riri mu kujyana umuntu akajya kure ukaza usigara umubona kubyogajuru indege zikabajyana zikabajyana iyo bigwa jo bundi ngo umukecuru umwe wiwacu baramubwiye bati urira indege uje ahanaka ate iyo ndege izinyura he ati izinyura muri iki kirere gaca mu rurambo igaseruka za kazi ati name nca hejuru yanaka uwo ni umukwe wiwe warushatse ku ndondo ati nce hejuru yanaka ati tutumura ayo mahano azamenywa nabahe uwo mwana aragenda aca hejuru yabanyirarume na basekuru ariko tumushima ko atibagiwe yibuka ko iragira ibaho aravuga ati ngira iyo mvuka badata bagira iyo bavuka abana basogokuru aratubwira ndashaka ko munubakira tubisubiyemo tumubaza uwo yifuza uwo ashaka ko bazubakana atubwira amazina ariko tuza gukuramwo rimwe tuzi aratubwira ati numwari ukomoka kwa gasinzira mazina yarayambwiye tari kwagira ababyeyi agira havuka turamubwira ngo inuma ngo iguye kwigaja ngo kwisiga ukisanga kwabuko naho utaye daye wamenye iyo dukomoka ahashitse muramwugururira muramwakira muramuraza umuha ibirunge by'abakwe mumubaza amakuru ababwira ko yaje gusaba irembo ry'umugeni nuko kabyare kaboneke namubwira muti rugorora turamuzi cyane tuzi rugorora rwose nta namateka yanditswe umwana wo kwa Sekabumba ntabwo twumwima umugeni mumwemerera irembo turashima turanezerwa nuko kabyare kaboneke bukeye dufata intumwa tumuha inkayigaju yari na 15 turamubwira ngo ugendwe iboneze inzira nigera kwa gasinzira ikarikavumera bakayicanira uzamenye kwara urwo rugo ari urugo rwo kwa gasinzira abo ndi kubwira n'abatarabimenye makuru ahageze inkamura yishikira kiriza yari ifite n'inzoga twamuhaye turamubwira ngo ubwire gasinzira azaragirire ku nzira azaragirira habona iyi ni nka ya rugorora nanaterwa n'umwenda hakagira n'urubanza rw'abakwe nabishwa azayicunguza azaba azayicisha imanza nuko kabyare kaboneke agarutse atubwira ko yashimiwe kandi nagaje ubayishimye bukeye dusaba gucanisha inzoga yo gucanisha warayibonye dusaba umunsi inzara twari dufite yari inzara y'umukamisha ti bwacu bwa kera cyagite kiguhiri yuzu bimbura ingoma gatatu twageze muraducanira muduha umunsi ndibuka twabasabye kuza mu kiraro turagira tuti muzaze mu kibuga tubereke ubushyo bw'inka zacu mushima amabara n'intego inka mushimye inka mutoranije nibara mushimye arizo tuzarongora inka za bene rugorora zose twitwazishyira ku muhanda twazishyira ku nzira ngo tuzizane uko zingana mwarazitoye abo mwari mwatumye baratubwira bati twe turabana turi intumwa y'agasinzira ariko izo dushimye nizi turaga tuti zibomereze rwose ariko umunsi mwaduhaye tuzaza tuje kubakwera mudukoshe munaturongoranye nuko kabyare kaboneke baduha umunsi baratubwira bati ku minsi y'ukwezi kwa 12
kuminsi yuko kwezi turimo asinzira yatubwiye ngo muzaze misi 17 idahindutse ati niyo yatubwiye twumva turanezerewe twifuzaga kuko tuzaja kuri Noheli uru rubanza twararurangije dutumira abavandimwe n'inshuti dutumira basigaye mu gihugu iyo tukomoka twavukiye inshuti bakwiriye kudutahira ubukwe dutumirana basekuru bari bakiba mu gihugu cyo hanze cya Kongo baraza abari buraya baraza ejo bundi rugorora duhamagara abantu ndabona begeranye nimuhaguruke so uyu munsi dutinuyo none uko tubona twetse gasinziro guhera kuri uyu wica ya ukageza kuri bariye intero nimwe inyikirizo nimwe twaje kubasaba ngo muduhe ico tutakwiha muduhe umugeni twasabiye irembo mwibuke bwa bucuti bwacu mwibuke bwa bumwe duhorana mwibuke ryaragi ntimuritatire muduhe amaboko mutwubakire muduhe umukazana muduhe umwuzukuru muduhe mramuwaje mudukize niduseruka muri utu turere twa hose tunyuramo bavuge bati dore abana bavuye iwabo nditwikosha wicaye ku ntebe yikosherezo tuje kugusaba utumwere nkinka iyo ni inzoga yo kugusaba umugeni tumwere nkinka utwumve ishike kundi bayo urukundo n'indi bayo umutima uduhe ico tutakwiha usarire gasinzira umuntu azabyara abakwe abakobwa ukabyara abahungu ariko nta uzubishakira nta uzubishingirira umukwa aturukiriya mukazana gaturukiriya ubwo rero Imana yarakoze kuguha abakobwa natwe duha abahungu uyu munsi tuje kugusaba twemerere duha umugeni niduserukaho duciye tuvuge tuti dore abana bavuye kwa gasinzira tukaba tugushimiye gasinzira tuzakuvuga neza kwa rugororo tuzagutambira ndetse tunagutambikire n'ikirambo cy'ururimi abo bazi gutaramisha kandi bitaramo by'uburyo bwombi hari bamwe barindiraga abaririmba bakaririmba bageza ijoro hagati kurya bajya bavuga ngo igicuku kimaze kuniha bagahamagara abasaza bakuze nabo bakaganira nigeze nganira n'umusaza Gervasi se muribwa arambwira ati abandi bajyaga baririmba njye bikananira atukumbona sinzi kuririmba atariko nanjye ngira igihe cyanjye iyo kigeze barya baririmbaga bose baraceceka bakampa umwanya nawe ndumva mubazi gutaramesha urimo hari umusaza wigeze kumva umupasiteri abwiriza mwene rugubira witwa Budara arabwiriza umusaza arahindukira abwira mugenzi baravuga ati atariko wa ati nuko mwijuru batazigisha atariko uyu muhungu yohawe umwanya nawe ati yohawe umwanya na bakigisha none ga twumvishe urumutaramyi mwita kandi utaramisha gakesha ibirori rugorora na gasinzira baravukana na bavandimwe kandi umuvukano wabo ntabwo ari agaseseshwa rumuri no muvukano zwi wahozeho kera kandi ugikomeje ari ikintu gikomeye hote umukurambere wacu uwo nkomokaho nkabo wa 9 ari we rugorora ati yasiza turaze aratubwira ati ndagiye nkuko ababyeyi bose bagenda ariko ndasize siza abantu abakuru n'abato ndetse size mutunze size ibigega biniha ariko igihe kizagera mukenera indi miryango nkuko twamye tuyikenera si none kandi hari impamvu ziba umuntu agakenera indi miryango atari uko yarananiwe kwifasha uti iryo ragi arari dusigira aratubwira ati nimwabona ibyo bihe bibagezeho muzagane gasinzira uwo niwe wamye atugira niwe ushakirwaho imbuto muntu ni ushakirwaho imbuto y'inka
ibyo kenye byose nimugera kwa gasinzira azabibakenura ote turatura bishira kera utibukiye turi mu gitaramo kimihigo igitaramo tujya dukora ngaruka mwaka ote umwana wacu aratuganirira ati numwana uzi gutaramisha nawe ugeze mu gihe cyo kuganira mu bagabo kandi yagiye akurira henshi ati nkuko nyine ibihe byabaye ku bantu hakagenda haba imitawanyiko reka ndeke kuyita imyangaro kuko ni imitawanyiko abantu bamwe bari hirya no hino bakwiriye imigabane ati uwo mwana araza nawe muri icyo gitaramo ngaruka mwaka cyo kwa rugorora ati yumva ukuntu turi gusubira mu mateka iyo kwa gasinzira na rugorora ati bihurirana nuko nyine natwe twari dushonje inzara tutakwimara ati dusonza tubyaje inka dusonza ibigega biniha dusonza rwose utite muho mwanya aratubwira ati babyeyi ndabizi ko ibyanyu bya kera byabagamo abaranga umuntu akaza akakurangira umugeni ukamubaririza ukamumenya cyane cyane ko imiryango y'abagiziranye ihuriye kuri byinshi ati bakumva bihuje n'ibyifuzo byabo ati bakazajya gusaba y'umugeni ariko mwana wacu turamuganiriza turamubwira tuti ibihe byarahindutse kandi si twe twabihinduye musigaye mugenda mugashimanira iyo ngiyo mugakundanirayo uti niba hari uwo wabonye ukugwa ku mutima watubwira tukareka gukomeza guhuzagurika kuko niko ibihe bimeze uti twabaye ku mashuri twabaye mu bitaramo twabaye ku rugerero uta hose mwana tubwira ko yabanye nabandi rubyiruko rungana nawe rwabo rw'abahungu no rw'abakobwa kandi twagezaga igihe rwose tukaganira umuntu akaganira n'uwo begeranye ni nako baciye umugani ngo sakuzanwa n'uwo muri kumwe ngo n'ururimi uti njye wo twari twegeranye kandi si ubwa mbere twari dusanzwe twegerana mu bitaramo twabyina tugahuza imbyino yaseka nkabona inseko yiranshimishije tingeraho ndamubwira nti nagukunze uti mubajije izina ntiyarimbishe yararimbwiye ariko arambwira ngo ndi umwana mfite ababyeyi urukundo rwanjye nawe tube turucumbikiye aha uti ababyeyi bazaganire ababyeyi nibaganira buriya ndabizi ko si ubwa mbere bazahuza imvugo kandi icyifuzo cyawe bazakigeraho utamaze ko uti none data rugorora yaratubwiye ngo nitwakena nitwasonza nitwagira ikindi cyose twifuza ntituzajya ahandi ntituzakebakebe ntituzajya munsi y'inzira kandi ntituzibe ndetse ntituzihe niyo mpamvu nazanywe no kugusaba yaratubwiye ati mu mfura gasinzira ari ku isonga ariwe muzagana yego n'imiryango yose mufite uburenganzira bwo gusabamwa abageni ariko ku isonga ni gasinzira none mubyeyi ndi intumwa ya data rugorora nje kugutakira inzara ngo uyitumare uti ntabwo wamuvunnye gasinzira waramugaburiye uramusiga muha ibirunge by'abakwe umuha umwanya muraganira uramuryamisha uramubwira uti ejo mu gitondo nzaguha igisubizo atubwiye abagabo barirahira barishima abagore bavuza impundu uti nibwo burya twabonye mwabonye nanone umugabo ashoreye gaju ikinzi ndetse yitwaje n'inzoga
ati araza ati gasinzira ndabizi ko irembo ry'umugeni mwatwemereye ati gihe nikigera tuzongera tugaruke tuganire ati nta mwugari yasanze mu irembo gaju yarahageze iravumera aracanirwa hanyuma inzoga yo kuza gucanisha tuza gucanisha tugusaba umunsi wo kugira ngo tuzaze tugeri wawe mu rugo mu kirambi tugusaba umugeni numara kumutwemerera udukoshe tugukwere utari ko hagata aho ngaho mbere yuko tuzi wawe gasinzira natwe twabanje kugwikifuzo cyuko wageri wacu kwa rugorora tukakugeza mu kiraro tukakwereka umunane twageneye umwana ndetse tukazikumurika zose we ukihitiramo izo kunze amabara n'intego kugira ngo izo ukunze zose arizo tuzarongora tuzi wawe kugusaba umugeni utuwo muhango nawo warabaye kandi wagenze neza uti nibwo wasize utubwiye uti kumese 17 umwe yasa mu kiraro kera amateka umuntu ajya yibuka ubunambaye urubega asanga mu burembo kera mfite urubega rushaje muyomba abwira data kwaje mu kiraranzanira urundi rushya asanga kandi kanshiriyeho kera cyane mahuzu yaratarasa nambaye urubega ngo ndubone ndishima rushya ndwitayemo kakandi ndagataka ari karashwanyaguritse baje kuba mu gitondo abona ndarwambaye ati ndegwe wambaye urubega rushya ndetse n'urujanye gusenga ukusuha nyine si ndwambariye sa kanisa siri arahani n'urujanye arankubita ejo bundi nza kugira umugisharari wanje muri 2021 ese muyombo wankubita iki cyaki ati giye gukubita warankubisa unziza urubega atumbabarire ni imana yo mwijuri mbabarire ati sinari nzi ko nakubise umwishwa soko se twarankubise ariko nashatse azavuga buke nashatse ngo ngusetse warankundaga ariko uwo munsi ukubitira urubega none uyu munsi unibukije amateka bituma nkumbura kuzagaruka nuko nuko utamvunye nje gutera ubwatsi yego umugeni mwiza unemereye rwose imana izabahe guhora mubyara mugaheka ubyara abahungu beza ukabyara n'abakobwa uza kubyara mu nyirasenge batwemereye umugeni unemere nawe mushimire rwose uburenganzira n'ubwawe bagaruke mu byayi ngushimire ndaza kubaza amateka niba utagirana agasano n'abagorora ndaza kubaza amateka nitugaruka uzaduha abandi bageni ini inzoga yo kugushimira uri imfura ntuvunana wareze neza utoza neza uti sinavuna abagorora ngo nirirwe nzana amacubwa n'amahimba uri imfura gasinzira nkosha nkoshe si singenza umugongo ngo ngutere umugongo ni ikibazo kiri bumvune kitabaza abavandimwe umugabo umfurero barya bene wacu ati 20 gusa nawe se kandi mwemeye nuko nzi kuri umubyeyi kandi ukabimfura umukobwa ni uwakowe kandi abana byaye bakagira kwa banyirarume urakuramwo izigitwe cy'umukobwa kuremwe izibyambikwa soga nizanje kuremwe izakadiho kuremwe izurugore zose kuremwe indongoranyo nujya gusigara uramusigarana inkumunani izindi zose ziragiye wanjye ibyo byo sibyo nyibutsa umusaza yari itsamuye ahangaha mu mujyi wahuye akaba yegeranye n'umwana noneho ngo yitsamure umwana aramubwira ngo urakire wa musaza aramubwira ngo iririre ngo iririre uranyifuriza gukira atiririre wowe utarakira jyewe namaze gukira kera ngo iririre nawe kunyibutsa ngo ndabigenza ntya cyakora ni ibiganiro byo ariko
ibyo nanye narimbizi eh ariko nari nzi nyine ko umukwe ukunda umukwe kuruta inka nicyo nari ngiye kukubwira nzi kukunda umukwe kuruta inka nuko no ruhigira atambuke mubone muramutse ngaheruka arakana gato cyane mubaze nayo makuru y'ukuntu yaciye hejuru yabanyirabukwe nyina kajya ubwo tamasimbi yaciye hejuru yabaramubi yaciye hejuru yabaramubi nuko naho ibindi byo biroroshye biroroshye cyane nige nawe urakabyara urakagira imana buriya impamvu nakubwiye mumbwira ati umve mugiye mugani wa ati umunani uruta umunani ni wewe uko se ati kandi umukwe ni mara byose ati birya bavuga ngo wanzaniye inka 10 n'imisago ati nzi kuzazisubizayo niyo mpamvu nakubwiye ndetse 50 abadahaye bumvaga ntibazi imibare gasinzira wenze ukunda zagabanya ariko ntiwumvise ukunda bigize neza atezana nyirazo cyane iraza ndi mu bitugu bakuru bajya bavuga ngo ushize nyina imbere ntashira yakamuri ndeka mbwire ruhigira aho yicaye natambuke aze hano tambuka da tane nababyara bawe amashimeshi kuri prince rwose niba ise kuri ri hafi babane guhura abasore bafite intambwe nziza rwose ni mutere intambwe gitore kwa kundi rugorora bigishije nimukomeze rwose komeze muze aho musaza rugorora ahagaze arahamuhagarara nimuze kumurenga yego rwose abandi baruhigira batoya nimuze nigiye ubakire karibu rwose ni karibu raho neza makuru tujye kwa sobukwe kuba waberaho nuko ijya kwa sobukwe yasinzi ndakumva rwose yase ngo uyu mukwe reke bakuramutse bakuramutse da raho neza ruhige raho pre sanasu ara sanasu era hari uramutse abasaza namubwiye nagera hano azakura amataratara ku maso nuko nuko twatangiye kubyibaza oya amaso yose arayafite ndayabona rwose timuyabonye rwose aha ramutse n'abariya da nakanda kanze nsanga hari cyabura hano umvise ko arakabura arakabura hanga nakabura ndikabonekega n'inyina umuntu akabura akabona nawe ayaye nta nabariya nabakwe ni barumunabe nababyarabe yego asigaye reka asubire mu bandi nawe igihe ugeze kwa sobukwe mbere bari kushaka kureba abantu bose kimwe cyo reka benke usubirayo umva nkubwire rugoro umwana wageze kwa sebukwe abayabaye umukwe umunsi wa mbere kandi ntabagisubiye muri bya byicaro yararimo reka bamugenere icyicaro bamugenere icyicaro daye muramu arahari ariteguye muhawe intebe ya bukuru namugenera icyicaro bakureberaho wicaraga wewe gubonye kwa basobu icara bami tega barashaje ngahene oya wigira ishyari igihe cyawe nawe ntawe nkigira mwese uko mungana aho ngaho ngo sinkigira data bukwi wanyu umva nkubwire abe numwe reka nkubwire
uraza kwikora reka hanyuma abo ni baramubanje nabisenge musaza yabwiye umuzukuru atari ko washatse wa mwana we komba nangiye gupfa ntabonye ubukwe bwawe eh aramubwira ati ipfire neza ugende utabubonye nange sinabonye ubwawe none nange ga niryo shavu ngenda niryo takigira data bukwe ari umusaza witwa Erasme hano n'iso bukwe ayaye ndakurahiye sense urayiza umunereke eh barambwiye asigaye babiri umuntu amaze kamuga asigaye babiri turi vuye hano nyuma eh muze kumunereka nakoma amashi turi aha ngaha arambwiye ni se batukura nduri Kigali na budada ari hano eh none budada ni data bukwe neza cyane yo ni munkomera amashi mwabagororamo hano hafi butare ni Nyanza tugarukira mu mashi gusa tugarukira mu mashi gusa ndatahiwe ibyo ni kawaida reka wa mwana yahagaritse bagenzi be cyane nabereka ibyicaro barakoze abasaza bacu reka mbasabe rwose mutubaha amashyi ariko bashiye muri kino gitaramo ndabona yabaye ingume kwa gasinzira natwe reka twisubire dukoma amashyi cyane kuko twabonye Prince musore mwiza cyane ndetse uri kumwe n'itsinda ryo kwa Rugorora ariko kwa Rugorora bafite ikintu bajya bicamo amashinga murabona ko iburyo ni bumoso bwa Prince hari abasore babagaragiye isukuntu bacara reka nze kwa rwose mucemo amatsinda abiri abasore batojwe rwose Prince nawe ari kumwe n'umutoza we rwose atereka twicare mu byicaro byiza baduteguriye isima ariko ahantu ni heza hicaro tegereze ibyo baza kuza kugenera ubwo tubaza gusaba n'umuntu musaza agasinzira araza kugenera ibigukwiriye dore ko yabyemereye mu ruhame rw'abantu hanyuma rero muraza no kutwemerera kwa gasinzira tujya twizihirwa turaririmba tukishima ndetse dore ko na fofo n'umuririmbyi mpuzamahanga rwose yatugeneye ko tugomba kwishima ku munsi we reka nze gusaba ryatsinda rwose rize kudufasha resusurutse abantu baje muri bino birori ndetse ari nako turusha guha Imana icyubahiro reka nze kuza kubasaba rwose tubikore vuba vuba hanyuma kugira ngo gahunda zize gukomeza murakoze cyane Shingiro, you are Shigiri, Zinam Gazachu,
urazizigamye kandi ni wowe nyine shingiro watubere ibyiringiro wishimye mana we watubere ibyiringiro watubere yewe watubere ibyiringiro watubere watubere ibyiringiro watubere watubere ibyiringiro Niwashigikira izintambwe zacu urazizigamye kandi ni wowe wenyine shingiro Niwashigikira izintambwe zacu urazizigamye kandi ni wowe wenyine shingiro Tuwubuzima watubere ibyiringiro Kuko twihisa we, jamuriwe,
ariko umuntu yaje naka indangurura majwi ndamubwira nti ariko ikibazo si indangurura majwi kibazo ni umugeni yego ati ndaza muzanye ase abimutegeke oya nta kindi iyo kwashimwe buriya ngiyeho nokwica ibicuro ariko nyirabayazana nuriya uriya niwe yambwiye ati kuva twaje tukagera ha manzuru yego nta kindi kumbwirira umwuzukuru wawe no kumbwirira umukobwa wawe umubwira uti rugira yahageze none ngwino muwe mwicaranye umwanya tugaye tuganira na rugororo kandi yaba adusubitse ugatoya araza kudukomeza nyuma ariko abanza yumva ikifuzo cy'umubyeyi kandi ikifuzo cy'umukuru buryo ari baritegeko kumusaza wacu gasinzira se kutubwira cyatumye hamagara fofo reka sabe umuntu wacu rwose ni mukuru mu muryango inanga vuba vuba Yes, mukore vuba vuba. Ijambo rye rira. Ukomeza musa mutera intambwe rwose. Ijambo ry'Imana rirarema. Ijambo rye rirarema. Ijambo ry'Imana rirarema. Ijambo rye rira. Ijambo rye rira. Ijambo ry'Imana rirarema. Azikwikiriza rero hanyuma wari wamusabye ngo azangaha mu murebe mu muramutse none yahageze rwose urakoze rwose yego ndagira ngo ngushime
urakoze nagushimire ko duhaye umugeni ukaba mudushikirije nuko nuko igihe nikigera tuzaza gutebutsa yego ariko basaza be nibamwigeza mwereka bagorora hanyuma bagorora mwakire mukazana wacu mwana twasabye mu muhimbundu n'amashyi menshi cyane kwakiri ndikanye ndaba mugushikiriza baguhobere bakujyane bakwerekane ariko turakwakiriye bakwakiriye mwa basore mwikomeze nabanyoko barabakobwa ta mukobwa uzugenda adafasha ibihamambiro ariko reka nkubwire sokuru yakubwiye ngo niwe nyirabayazana ntabwo uri nyirabayazana ahubwo uri nyirazizana iyo nirindi nkwise nturi nyirabayazana reka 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 na nyoko yari umukobwa na nyogokuru yari umukobwa bavuye iwabo bazi wanyu turakwakiriye mu muryango urakaze urubanza nari mfite ndaza kukubwira irindi rimwe reka iyi ndirimbo iterwe n'aba bagabo bose doro yiyoboye nuriya barakoze cyane abasaza bacu reka mbasabe rwose tubakomera amashyi menshi batuburimo wabo bawurangije ariko rwose ngira ngo fofo bakubwiye amakuru yose ahagije ye nta kindi buze kuza kurenzaho gusa ndi kubona prince arimo arangikirije ishati reka nange nze reka ndaza gusaba kumwe n'itsinda muri kumwe ni ntore rwose nabo barabitoshwe kubera barakoze cyane twari turi mu nama y'ikubagaho ariko twemezanyije yuko kugira ngo prince aze kuza ahantu ameze neza reka ngusabe rwose uhaguruke kandi ugihaguruka rwose kwa rugurura mbasabe tumukomera amashyi menshi kwa gasezera natwe ntabwo duheshejwe hanyuma rero ari kumwe n'abasaza be ati ni twebwe turi umujyane duhakikishe ko tumugejeje mu biganza bya prince kandi ndabona fofo n'ubundi aracyari kumwe n'umujyanama we ndetse na prince nuko nguko reka nsabe murahurira hagati ibyo muza kuza gukora nimwe mubizi hanyuma pre kurekura mushiki wabo nabyo hari uko biri buze kuza kugenda reka ngo asabe rwose mutere intambwe fofotere intambwe rwose wegere imbere na prince amwegere arakoze cyane rwose ati ngiyo ndayiguha rwose iremewe aturaho muramu wanjye rwose ati rwose mwagize neza kuzanira fofo nari mutegereje igihe kinini murakoze cyane reka mbasabe rwose muze kubura ariko ntimurubwire irengero umwe muri hafi ahangaha kugira ngo munyemere rwose musubire inyuma gake gake pre ndashaka gusuhuza fofo mubakomera amashyi rwose uyu munsi ni uwanyu hanyuma rero prince prince yavuze ati uyu munsi murihanganira amategeko y'abafotografe kugira ngo amafoto abe asa neza barabereka aho muhagarara reka ngusabe rwose ati urwo nagukunze ngiye kukwereka aho ruzingiye uraza kunyemerera rwose uzamura ukuboko hejuru hanyuma prince nawe akwambika iyo mpeta ayo mashyi yanyu rwose ko ntayumva arakoze cyane reka tumukomere amashyi menshi musuhuze rwose hari urabo fofo yateguye rwose bamuteguriye kugira ngo aze kuza kurwakira upfure twemerera urumuhe hanyuma urebe abafotografi bagufotore urwo ruramukire ufite rwose
Yes. Fofo yambwiye ati ntabwo ibi bintu rwose ati nifuje mbere yuko dukora ibindi byose ngomba kubanza kwakira Prince wacu. Barumuna be baje rero bahageze reka tumfasabe rwose. Prince nawe kwakire cyazi rwose. Mubakomera amashimwe abantu mwe. Muryoherwe ku buzima bwanyu rwose muri bakuru. Arakoze cyane fofo. Pre nawe mwakire rwose. Arakoze cyane. Barakoze cyane rwose. Hanyuma rero hari impano Prince yateguriye fofo. Umuntu uyifite nayizane bagihagaza ahanga. Yambwiye ati impano niyo nkuru nifuje rwose kuyitanga. Yes. Nice. Prince nawe afite impano yateguriye fofo. Ni kavu mu kajyomo. Yari impano naguteguriye uyu munsi nawe rwose ikunyure. Barakoze cyane rwose. Reka nsabe barumuna ba fofo bafite impano baze kugira uruhande rumwe. Mwigire nka hariya gatoya. Turaza gusaba ababyeyi ba fofo bajye juru baze gutera intambwe baza. Ababyeyi ba fofo hari impano yabateguriye rwose aribuze kuza kubaha. Reka tubasabe rwose muze mwakire impano mwateguriwe n'abana banyu. Papa na mama babateguriye impano. Ufite impano Prince yateguriye papa wa fofo namwegere. Arakoze rwose. Prince twemere rwose iyo mpano muhimuhe mwembi. Reka dusabe papa wa fofo yegere imbere yakire iyo ngofero. Namukesho nabafateho rwose. Ati we ntiwabimenya burya zigira uko zambarwa. Sindabona ikintu kibera umuntu rwose. Kemere rwose usuze kwa gasinzira. Arakoze rwose. Hari umuntu wambara ingofero ukabona ko hari indi yashajishije. Uyu rwose yarayishajishije. Twemerere mu mwe nako kabando atakana kabando twaguteguriye. Prince nakabando yaguteguriye ati mu bunyerero zakitwaza. Ahazamuka zakitwaza, mu busazu zakitwaza. Ati mubyeyi turagukunda cyane. Hari imana n'umundi Prince yateguriye. Ariko fofo rwose komeza urire ntacyo bitwaye turabyakira kuko ari byinshi. Barakoze rwose ababyeyi bacu batambuke begera abana babo. Hari impano fofo yateguriye papa Prince ndetse yateguriye na mama. Reka nsabe babyeyi mutwemerere mwakire iyo mpano babateguriye abana banyu hanyuma muze kureba hariya na mama no yafataho nta kibazo. Muri umuntu umwe burya murebe kamera cyane aya mafoto arakenewe. Twemerere uyambare ariko yuko ndabona ari ubwa mbere kuko no kuyambara rwose. Wow, mu mukomera amashyi. Arakoze cyane. Twemerere usuhuze kwa rugorora rwose. Aha. Ati ntabwo nahereriya ntarasuza umuhungu wanjye.
Wow, mu mukomera amashi menshi uraberewe rwose iyi ngofero ubanza azongera kuyikuramo ati dufite n'akabando n'ubundi twateguriye mu byeyi wa uzitwaza hanyerera azamuka mu zabukuru iyo foto rwose rekana yo barakoze cyane hanyuma turaza gusaba mama prince yegere fofo egere umukazana rwose iyo foto irakenewe cyane barakoze cyane hari indi impano nanone mugihagazaho prince yategu fofo yateguriye nyirabukwe twemere rwose muyi mushikirize pre umushikirize iyo mpano hanyuma na ya foto buri wese afite impano ye rwose irakenewe cyane munyemere mureye muri kamera hanyuma mwishime barakoze cyane reka tubasabe rwose bisubire mu byicaro byabo arakoze cyane rwose kwishima ni ngombwa muraza kunyemerera uyu munsi dufite impano nyinshi buri wese araza gutahaniye n'utayitahana ntabwo ari umutima mubi ahubwo fofo arabazirikana mwese ndaza gusaba abafite impano fofo yateguriye abantu mu muryango babe hafi rwose kugira ngo tuze kuze kubikora neza reka dusabe sogokuru rushikama na kaka baze sogokuru na kaka baze hari impano bateguriwe sogokuru rushikamo na kaka bazane ati babyeyi nabategura impano uyu munsi nabategura impano kuri uyu munsi wanjye umunsi udasanzwe ufite iyo mpano sogokuru egera prince rwose ngwino haruguru ubu ngubu byaroroshye abafotografi ntabwo bagipfukama nta nubwo bica ijisho twemerera iyo mpano muyifate sogoko iyo ni impano fofo na prince babateguriye yo kumubyaza hanyuma murebe hariya kuri fotografi sogokuru urugira ndesho na kaka nawe babe baza sogokuru rugira ndesho na kaka reka baze nabo bahabwe impano bateguriwe murakoze babyeyi beza imana ibahe umugisha reka tubasabe rwose mwisubire mu myanya yanyu rugira ndesho na kaka iyi ni impano babateguriye arakoze rwose fofo twemereye iyo mpano muyitange kadusabe famiye marayika baze marayika baze tubasabe rwose mu bikore vuba vuba uzajya uba ari kure ajya ambwira nzajya nyimufatira ntacyo bitwaye cyangwa tuyimushyiraho yicaye
mwegere hano rwose mwakiriye impano mwateguriwe iyo ni impano reka dusabe rwose yes turaza gusaba n'ubundi famiye ya Revera Kato base aho hari yaba hari yaba madama hari yaza gafata impano bamuteguriye yes ndabona madama hari babyeyi rwose fofara bazirikana muri ababyeyi beza inama mwamugiriye arazizirikana ati nabategura impano uyu munsi muze kwemera mwakire iyo mpano yabateguriye ihangana rwose utanga iyo mpano kurira n'indangagaciro y'umugeni wari wese umugeni natazagerera mujye mumenya ko nta kigenda emera rwose utwakirira iyo mpano iyo foto ariko nanone amarira ajya iki foto utwemereze kureba neza bagufotore ah murakoze cyane reka dusabe kaka kitete nawe aze yakira impano bamuteguriye kaka kitete aze yego naze yakira impano bamuteguriye twemereze wakira iyo mpano hanyuma tuze gusaba famiye kazi nguvu nayo ibiri hafi kugira ngo bahabwe impano bateguriwe kemere wakiri iyo mpano hanyuma bafotore usubira mu gicaro byanyu dusabe famiye kazi ngufu baze famiye musore inosa nabo bari hafi bakiri iyo mpano yes rwose ukoze neza famiye musore inosa nabo baze baraza gukurikirwa na famiye ruhora imbere famiye ruhora imbere nabo baze yes famiye musore nasa bari kabafata iyo mpano reka mwakire iyo mpano rwose murakoze rwose famiye ruhora imbere reka tubasabe baze bihuta bafata iyo mpano famiye mahirwe nabo bari hafi baze kwakira impano babateguriye yes reka dusabe n'ubundi famiye kazi nguvu reka nabo begere imbere bakire impano babateguriye murakoze cyane murakoze murakoze famiye kazi nguvu reka bakire iyo mpano famiye mahirwe nabo bari bari hafi bakire impano bateguriwe byaba byiza tugiye twihuta rwose kugira ngo ducunguze uburyo umwete famiye mahirwe famiye mahirwe mahirwe Christophe famiye mahirwe Christophe baze bakire iyo mpano twemerera uyakire rwose ntacyo bitwaye turabizeye ko muzageza famiye bisetsa reka tubasabe namwe muze mu bikore vuba vuba rwose famiye bisetsa famiye bisetsa famiye bisetsa waw wahageze
famiye kadogo nabo base bakira impano bateguriwe famiye kadogo base bakira impano bateguriwe famiye kadogo nizere ko bari hafi usaba abafandimwe bari bari hafi baze kuzaba bahabwa impano fufu yabateguriye abavandimwe yes ati famiye kadogo ndabazirikana rwose muri abantu beza ndabashimiye cyane abavandimwe ba fufu bari bari hafi bahabwa impano bateguriwe ubwo ni basaza be abavandimwe bose muze mwakira impano yes barumuna be basaza be tibana ba mama ndabakunda cyane iyi ni impano nabateguriye uyu munsi mumenye ko mbakunda ndabazirikana barakoze cyane mpari bamugisha bavandimwe muri abana beza reka tubasore rwose mwisi uri mu cyicaro byanyu hanyuma Marene atwemerere nawe atere intambwe tumuha impano twamuteguriye uzirikana rwose Marene uri umubyeyi mwiza inama zawe nziza akwigiraho byinshi iyo ni Imana yaguteguriye yes reka dusabe pare nawe atambuke bamuha impano bamuteguriye yes reka dusabe famiye Eric na SP base bahabwa impano bateguriwe tubasabe rwose yes muze muhabwe impano yes famiye Eric na SP mwabikora vuba vuba mukaza niba batari hafi rwose wari wese mwayifashe okay mani bamugisha hanyuma rero muraza kunyemerera hari impano ya bamuyomba batwemereye baze bakira impano fufu yabateguriye bamuyomba muze mwakira impano fufu yabateguriye bamuyomba muze mwakira impano yes arakoze cyane rwose hagarariye bamuyomba umugisha uyu mama twamukomera amashyi rwose ariko amashyi yanyu yagiye rwose murimo murarwanya reka dusabe papa na mama bazi papa na mama hari impano fofo yabateguriye papa na mama ba fofo papa na mama reka baze bakira impano
Yes, ati papa na mama ndabazirikana muraba gaciro kuri nge ku buzima bwanje. Hari byinshi nabigiyeho, hari byinshi mwankoreye nashobora kuvugira hano. Mwankoreye byiza byinshi nabivuga bukira bugaca atari ku y'Imana nabateguriye. Ambasabe rwose yego murakoze cyane. Reka tube tubasabe iyo mpano muhiye papa na mama. Mwese nimufateho rwose. Yes. Nubundi famiye ya Prince na Florence bateguriye ababyeyi ba Prince hari impano fufu yateguye rwose mwatwemera mukongera mukaza mukakira impano yateguriye. Nakiri iyo mpano rwose barakoze cyane barakoze rwose reka mbasabe duhe fofa amashyi menshi mubyeyi rwose munyemerere rwose ibiro birangwe n'ibyishimo n'abantu bahaye impano ntibari gukoma amashyi kandi reka nundi tujye ku ruhande rwa Prince hari impano yateguye guriye iyi ni impano yabateguriye kaka urida nawe abari hafi yakira impano ye reka tumusaba abaza ati mubyeyi twemere rwose iyi ni impano yawe twaguteguriye twemere rwose iyo ngofero twemere uze kuza kuyambara iyo foto nayo irakenewe. Yes twemere rwose ete iyo ngofero icyo nzi kirakubera kuko washajishije nyinshi reka tumukomere amashyi menshi. Yes hari impano ya kaka nayo bamuteguriye ufite impano ya kaka yes Krema reka tumusabe na waze yakira impano bamuteguriye Onkel Krema Onkel Krema Onkere Runyambo na waze yakira impano bamuteguriye reka dusabe n'umundi impano ya kaka nayo bongere bayitange mukecuru reka bamuhe impano bamuteguriye Onkere Runyambo reka base no bakira impano babateguriye. Yes vuba vuba tubikore vuba. Famiye Runyambo rwose barakoze. Yes reka dusabe famiye Tateruberi tibaze bafate impano babateguriye babikore vuba vuba rwose. Tateri rwose muze mwakira impano babateguriye hanyuma kaka Perusi nawe bari hafi yakira impano reka dusabe kwa tate bakira iyo mpano famiye Tateri Beretse bafatiye impano babateguriwe reka rinde rwose pasiteri arinde umutambukanyi we
Kaka Perusi rekana waze Urakoze cyane Imana ibahe umugisha Kaka Perusi rekana we yakiriye impano Yes Kaka Marisiana nawe abari hafi Okay, reka dusabe rwose Kaka Perusi na Marciano bazire rimwe bashyira impano babateguriye. Famiye Mukarage nabo bari hafi, Mukarage babe bari hafi. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with. Nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yes, reka dusabe Kaka Maritz yegera Fatimano ye. Kaka Nyiranzaninka nawe abari hafi yakira impano bamuteguriye. Kaka Nyiranzaninka na Sister Mfurakazi bari hafi. Sister Mfurakazi nawaze yakira impano bamuteguriye. Ndishoboye nabo bari hafi, famiye ndishoboye. Mfurakazi of the family gift assist of Frakazi. Kadusabe family and ishoboye baze bakira impano babateguriye. Yes, dusabe famiye Rukundwa base nabo bakira impano bateguriwe. Famiye Rukundwa famiye Rukundwa
famiye mezaki reka no baze bakira impano bateguriwe dusabe n'umundi famiye mezaki nabo bari hafi famiye mezaki babi hafi bakira impano bateguriwe famiye mezaki famiye rutebuka nabo bari hafi famiye rutebuka babi bari hafi bakira impano bateguriwe famiye rutebuka babi bari hafi nabo bakira impano bateguriwe ya murakoze cyane famiye mezaki famiye rutebuka yes yahageze famiye masenga babi bari hafi famiye masenga masenga babi bari hafi bakira impano bateguriwe yes famiye gafifi baze nabo bakira impano famiye masenga reka begere hariya yes murakoze cyane reka tubasore rwose mukomeze yes namwe reka mutere intambwe wowe ufite impano waze kuza ku Tugumane, mami, tugumane.
tugumane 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 we tugumane tugumane mwami tugumane Yesu wacu tugumane tugumane mwami tugumane Ami we tugumane tugumane mwami tugumane Ami we tugumane tugumane mwami tugumane tugumane rwose iyo mirya y'inanga turayitegereje n'aya majwi meza nimukomeze muri imbo y'umwanya n'uwanyu abari ku meza bakomeze baryoherwe mukomeze muryoherwe Do you guess?
Fisha ritoya ndasaba abantu bavuye Kigali bazabaririmba n'abaririmbyi bo nabazo bafashwa babe baritse ibiryo ibiryo n'injo barabijya nejo tibiza bishira byo baze na soundi bareyo kuntu nditwamenye tere ya hano neza kuturagongana na za baf nitumara tutarame iminota mikeya tuboke pita ya kuzinzi Amenye kumuza iwe kuzaye yagutererana kandi n'inshuti izitinya kubikora ariko Imana twizeye ntiziterana abayo umakubana mu byago iduterana umakubana mu byago ntiwigeze uduterana ntiwigeze we ntiwigeze uduterana Guhora tukuririmba
tuvuge ibitangaza nicyo kidutera mana guhora tukuririmba tuvuge ibitangaza imirimo wakoze turimana gutyo nicyo nicyo kidutera mana guhora tukuririmba tuvuge ibitangaza imirimo wakoze nicyo nicyo kidutera mana guhora tukuririmba tuvuge ibitangaza imirimo wakoze haleluya twabisohora expression yabyo ntihari kubera ko ibyo Imana iba yakoze birenze ibyo twatekereza ariko no kurya ni ugushima Imana n'amagambo ni ugushima Imana ariko ibyo dukora byose tubikore ku bw'icyubahiro cya data wakoze uyu munsi haleluya haleluya mwuka w'Imana tugendana nawo ntitwawusiga kubera ko twaje mu bukwe kandi cyangwa kuba ari kwarura cyangwa bafomoye gufomora ni byiza basabye umugeni bamuhawe abandi bamutanze ariko kubwo icyubahiro cy'Imana yakoze ibi birori abo turi kumwe tuvuge ngo amen amen twaririmba gace kamwe twaririmbe verse 12 wumve gusa ko twadushima Imana yaremye uyu munsi kantange haleluya wozi tabangamira ntagira ikibazo mana we ntiyagira wozi bangamira kuri devo muno kumwanya we nuvone mariho ariko kubwa prince na fufu uyu munsi turishimye twebwe mushingano dufite dufite kurera urubyiruko rutoya muri ministeri ya gisubizo iyo tugize amahirwe tukabona umwana w'umukobwa nka fofo atumije abantu invitation mukicara hano mukarya mukanywa inkwano bakazitanga tutarasebye ntacho twabona twakwitura imana ntabwo mwabyumvira cyane kubera ko iyo byagenze nabi baza bampamagara bakambwira ngo baba Kristo bawe babasore hari ukuntu byagenze ariko washimwe imana Israheli itazaririmba ngo ushimwe kutatugize kuba umuhigo cyangwa umuhigo w'abantu bari kuduseka iyo bigenda ukundi ariko Imana ishimwe ko uyu munsi insinzi ari ya Kristo kwere kantange haleluya nkesha tugusanyuma uririmbe haleluya haleluya mukunga ne twaririmba ta turi kanongere nongere ndi No hallelujah hallelujah ya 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 ah ko trojana wa kan allo Kozi umuhanga Yesu arakora Umukozi umuhanga Yesu arakora Nidushaka Yesu arakora Umukozi Umukozi umuhanga Yesu arakora Nidushaka Nidushaka
dukeneye ko bazaduhekera mukamisha twasabye ubwo rero gasinzira ndagira ngo mfate uyu mwanya w'amagambo abiri icya mbere no gutebutsa ndagira ngo ngusabe umunsi uzaza umpekeye Florence kugira ngo ubukene bwe n'inzara twamusonzeye n'imirimo twakeneye kugira ngo adutabare ndetse n'umuco karande twifuza kuko yazaza akamukazana wa benshi n'umwuzukuru wa benshi kandi akazatubyarira abana b'abahungu n'abana b'abakobwa mukazagaruka namwe mukaza gusoroma imbuto kuri we uyu ni umwanya wo gutebutsa kugira ngo muduhereze umunsi tujye kubitegura muzaze muduhekeye umwana wa ntwaje nikoma igira hino unzanire umuganura wuzi yasinzira niwe mukuru inzoga y'umukene n'umukenke ngo izice imanza zibiri ngo rero harimo ijambo rimwe ryo gutebutsa hakabamo n'umugereka uvuga ngo ntabwo ngenda nicaye kandi singenda umugesera ndagira ngo nsezere nyuma yo kugusaba umunsi uze kunemerera teguye igihe cyose kunyumva kandi sinkubwira ngo urifuza ryari nditeguye rwose sinkubwira ngo urifuza ryari icyo cyose nkivuga ahubwo nditeguye igihe cyose uzambwira nzazo kandi ntibizagusaba kugaruka ntibizagusaba kugaruka bitazakurushya hari abajya bavuga ngo ibyo uzakuzindure oya namaze kubyumva nanjye ndaganira n'umuryango igihe icyo ari cyo cyose ishimwe nabashimira noneho kumva ku mutima nyine ndarivuze ni abantu bagira ubumwe bashyira hamwe kandi baratwegereye barantwerereye ntibe nanjye numva nka emosiyo kandi mu by'ukuri ntabwo nabo barabizi hari ukuntu umuntu aza avuga ikintu ukavuga gusa ngo reka mvuge mbigaragaze mu bantu ko nashimye ariko ngewe narabibonye namwe murabizi mujya mubibona no kuri ubwo kubimeze n'ubu ngubu amafaranga menshi arimo araza n'ubu ubu arimo araza ndabashimiye rero ndabashimiye rwose imana ibahe umugisha ndashimira rero ndaje gushimira abagorora nyuma kamana ndangize abandi ibindi byiciro byose ndashimira abapasiteri bacu ndabona pasiteri Rusi yaratubwiye ngo ntabwo yabura mu bukwe bwa Florence ni inshuti ye magara nawe arabizi ndashimira rero abakozi dukorana sinzi niba hari abari hano nararanganije amaso ndababura abakozi dukorana baranshigikiye barahari nimeye nk'abagira gutya turebe mbabone dore ngo ni umwe ariko uriya yaserukiye bose uzobabwira ko mbashimiye rero tuzabiganiraho namaze kuhagera hanyuma nshimiye rero abagorora ndabashimiye ko mwatubengutse abakobwa ni benshi kandi beza pe beza ariko mwarazengurutse mukubita hirya no hino imiryango yose abari twe muhitamo ndabashimiye rero ko mwaduhisemo mu bandi imana ibahe umugisha ndashimira rero manyana yanje nubwo atari hano ariko madamu wari hano ndamushimiye rwose twaganiriye neza nta kintu na kimwe twigeze turushanyaho kandi ntacyo twatinzeho na kimwe navugaga rimwe akansubiza bikarangira nanjye navuga rimwe akansubiza bikarangira nta zindi mpaka ndamushimiye rero ko twakoze ibiganiro byiza nanone nshimiye uriya murumuna we Clement niwe umuserukira twaganiriye neza niwe ni naho mukiraro nagiye yanatwakiriye neza imana iguhe umugisha ndashimira mugenzi wanjye Nsengiyumva ni mazina yanjye
kandi ni umufamiliye ni umusinzira ariko yabaye mu ruhande rw'abagorora tukaje tuganira bakamunyuzaho amakuru akayambwira twaranajanye n'iriya mu kiraro kandi niwe twakiriye kandi ari mwene wacu nini inshuti yanjye n'ubusanzwe ari hano nawe ndamushimiye ndashimira rero madamu nyine Gakunzi ko yigoye akaba yaje mu biro by'abana ni kure amatike ni menshi urugendo rurerure ndagushimiye rero nawe ko wabonye umwanya hanyuma ntarondogoye ndabashimiye mwese muri rusange ubumva wenda nta muvuze cyangwa nta cyiciro navuze ntagira ngo wenda sinabizirikanye nabazirikanye pe ahasigaye ndabashimiye mwese imana yuha mugisha murakoze murakoze cyane Hallelujah. Yes, ashimwe. Turashimira Imana kuko tugejeje kuri uyu munsi, kuri uyu mugoroba mwiza. Imana ishimwe. Jambo rya mbere ndabaza mpeze kwa gasinzira pole kuko ntabwo ibintu byose biza biba byiza Satani ntizikunda ibyiza. Twatangiye buno bukwe turi famiye yahari itumba ariko habaye ejo bundi tugiriye ikibazo. Nubu ntabwo twishimye cyane mu mitima kuko dufite umurambo muri moroge ariko mbahaye pole abantu babonetse ikindi nshimiye Imana kuko uyu munsi tugeze hano twageze ku birori by'abana bacu tukaba tugejeje kuri uyu munsi twabitekereje kera twabiteguye kera twabitegereje kuva kera ariko kuri uyu munsi ubwo bigeze ndashimira Imana Imana ishimwe ikindi nshimiye Imana ku matsinda yose yateraniye hano mu ruhande rw'abagorora mu ruhande rw'abasinzira ababonetse mwese mwaje kudushigikira Imana ibaho umugisha ikindi shema ndashimira Imana kuri ba muzehe bombi bavuye ruguru muzehe uriya muheruka kera pe ndagira ngo none nyine ngituye ruguru ariko ndagushimira kuko wemeye kuza kugira ngo dushigikire mu birori wagize neza Imana iguhe umugisha ikindi ndashimira Imana kuko umuvandimwe yavuye iriya nuko byandenzeho nyine ariko naje mba namuherekeje nika ko byari bimeze banavuye mu basinzira nkagenda hariya nkamusanga ariko nifashe nyine mba umuntu mukuru banamuherekeje rwose ariko ndamushimiye ko yavuye iriya kaza akansanga nije nyiri rugo nyine ngomba kumwakira yagize neza yanyuze kure ariko Imana imuha umugisha kuko yaje akagera hano ikindi nagize nk'ishari nyine kuko basaza banje bose bagiye ariko nahindukiye mbona hariya hariho bake iyo baza kugenda hose sinzi ko twari kugisanywa nabo twari kwemezanya nabo kubera ko abansize nje nyine mu basinzira bakasanguriya wacu ariko ubwo abansigiye bake ubwo nyine nabari hariya mbaye mbababariye ikindi cyanyuma cyo gusoza shimi Imana kuko mwaduhaye umukwe mwiza ariko kandi ndimugire ngo nimubagorora yavuye afite isoko afite aho yavuye ntimugire ngo nimubagorora buriya bwiza afite ni mu banyabyinshi murabizi ntimwishime cyane shimi Imana kuko nawe yaje akaba yabaye mu birori hari ukuntu nyine biza bitegurwa abantu ntibabonane ariko kuba yaraje tukaba twamubonye amaso ku yandi dushimiye Imana Imana ishimwe icyanyuma cyo gusoza shimiye Imana kuko uyu munsi mpagaze hano nuko abahungu banje bagiye ariko nshimiye Imana kuko uyu munsi mfite abahungu bane n'abakobwa bane amena nimumpere Imana icyubahiro uko ko murabona bidakwiriye shimiye Imana kuko nabyaye bamwe babiri bato ariko mfite babiri bakuru tazorera ahubwo ari bo bagiye kundera amena muri aba bantu umunani mfite harimo n'agakeba kanje gatoya kaje mu bukwe nako ndagashimiye ko kaje kitwaye neza n'agakobwa k'abasita ariko kitwaye neza nako karaje kari muri uwo mubari n'ukuri byaradushimishije pe banyuze inzira ya kure ariko baraje bagera hano tubana mu birori Imana ishimwe kuko abantu bose badushigikiye kandi cyane cyane nshimiye abantu bitumba n'ingoma no mu maryazo badushigikiye Imana ibaho umugisha ikindi cyanyuma nari nibagiwe nshimiye abantu bo kukabingo iwacu kukabingo mu muhana baduteye inkunga badushigikiye aho hari abo aho bari hose mubabwire ko twabashimiye Imana ibaho umugisha murakoze
muramba buri hara kantu nosize nari nabagiye ngo ndavuga mu byiciro bitatu ndashimira imana nshimira abantu hanyuma shigikire uyu muryango cyangwa se abamaze bamaze gutegura umushinga wo kuzarushinga hanyuma naribagiye muzehe narishimye cyane maze kumubona nari mukumba igikiriki ariko nyine ubukwe bubaye mbonye araje ndishima kuko yabari mu bibazo byinshi icya kabiri nanjye ndashimira imana ko tubonye umukwe mwiza baracyara mu mushinga nyine ntibira ariko ni umushinga niyo mpamvu nabyirinze cyane kubivuga ariko ndashima ko tubonye umukwe mwiza tubonye umwana wakoze umushinga mwiza hanyuma rero nanjye mbahaye inka kugira ngo bazahereho ororo murakoze njyewe ntanze mwiriwe kwa ba data bukwe mwiriwe kubasinzira bamwe basaba mwashimiye imana nimba itashimye nta bundi zonashima ariko njye wabo nshimira ndashimira imana b'abantu nabuzukuru banjye bombi murumva icyo dushimira haba abantu muzi Yosefu ise wa Yesu muzi na Mariya n'amazuku noneho bigeze isi ibwira Yosefu ati noneho ga Mariya arakuriwe ati sinkimujyanye murumvise hanze aha niho harimo gucuragura hanze aha uhumviye ntazagira biriya birori urumvise mushimire bariya abana ko batumviye isi bakaba bahuye uyu munsi ntibadukoze isoni murumva mwamumvise neza Yosefu ngo yamye avuga ngo ndanyerera sinavuga murumva ariko bano bana ndabashimiye badi ndabashimiye kuko mutumviye isi mukaba muhuye uyu munsi wa none sibyo namuhetse ndagira ngo acutse nedoraho mboneye none ga nimushimire bariya abantu niye na mutima hari wasa n'umwishywa ariko narugira ndeshyo kuriya ni sogokuru mu bagorora nawe ndamushimiye kuko yamenenganye akabahurutse hano amahoro aha imana ibahe umugisha amen arakoze cyane musaza reka banyirasenge ari kumwe na gushima imana imana yagize neza imana yakoze neza n'ukuri byaturenze shima imana kuri ibi birori by'aba bana aba bana batweretse ibirori bidasanzwe n'ukuri kandi twamerewe neza imitima yacu yamerewe neza kuvuga ngo batugejeje kuri ibi birori bateranije abantu bose iyi mitwe n'imitari yose kuvuga ngo naba abana baduteranije nje numvise nezerewe cyane imana ishimwe cyane abana bagize neza n'ukuri imana yarabarinze ibarindira mu buntu bwayo shima imana ko amasezerano yabo n'ukuri bayujuje bakaba bayatimije ariko hamwe n'imana yabo yakomeje kubaba hafi ikomeza kubarinda ikomeza kubana nabo ndashimye cyane imana ibagirire neza ikindi nshimiye imana nuri ya musaza wacu nyine niwe data nyine ariko naza nama mvuga ngo ibi birori n'ibiba atabibayemo jone nanjye numva mbabaye nama numva ncitse intege ariko ngo numve ngo yaje nama numva merewe neza nshimiye imana cyane kumubona hano ni ishema rinini cyane nshimiye imana cyane kandi ikindi nshimiyeho imana nshimiye imana kubagorora munapendeza mwaduhaye ni ukuri mutubyarira umukwe mwiza ari we mwuzukuru wacu n'ukurimo imana ishimwe cyane ni ukuri ntako batagize
n'umukobwa wacu nawe ni ukuri ni mwiza kandi namwe mwamubonye natwe dufite n'abandi bazoze ni ukuri turacyafite abakobwa kandi namwe mufite abakwe beza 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 ndabashimiye cyane ni ukuri imana yagize neza cyane shimiye imana nyine iyo baturutse mu gihugu cya kure kandi nyine bagendeye mu byuma bitavuga bitabona ariko imana yakomeje kubana namwe turabashimiye cyane imana yagize neza turabashimiye cyane imana yagize neza kuba yarabarinze shimiye n'abasinzira bose baratubaye hafi baramutwerera numva nje ndanezerewe cyane kandi byaranejeje cyane n'abaha nyine ubutare bwose baramufashije cyane numva ndanezerewe kandi nshimiye imana n'itorero ryamureze akarikuriramwo rikaba ryerekanye n'ukuri ko bafite uburezi bwiza ndabashimiye cyane ikindi nshimiye ababyeyi biwe ba Florence baramubyaye baramurera neza yitwara neza ndabashimiye cyane none dufite impano ya mama wiwe kuko yamureze neza dufite n'impano ya Florence imana ishimwe cyane nibatambuke mama Florence natambuka mu impano na Florence aje kutwemerera azi wa mu impano amashimwe nti urangira kereste dusuye ku kabingo yego reka duhamagare musaza wa Florence mukuru bisetsa ariko nanone aje kuvuga mu myanya ibiri aravuga n'umwe mwanya w'abantu batuye ku kabingo murakoze sinzi barumuna banje na bashiki banje namba bari hano mwaza tukifotozanya ifoto twese hamwe hanyuma tuze gushima murakoze cyane turashima imana ku bw'uyu munsi yaduhaye mwiza wa mushiki wacu Florence imana ishimwe ndetse na prince nawe turakwakiriye mu muryango wacu karibu mu muryango mu buzukuru babasogokuru ninge mukuru bivuga ko nawe uri hagati muri twe turanashima ko Florence atuzaniye umugabo mu intellectuel wise uzadufasha mu gutekereza ndetse no gukora ibijyanye n'iterambere ry'umuryango wacu turashimira rero Florence nge wabimbwira ntabwo nabyumvaga kubera ko ari mutoya ariko igihe cyariki turagushimiye mushiki wacu turacyari kumwe haba wowe na prince muzatwegere dufite experience kandi turafatikanya muri byose by'umwihariko tunahagaze mu izina y'abanyakabingo abari hano baza tukifotozanya iyo foto umuyobozi wacu yagiye Viki ariko hari icyo yadutumye tugomba gushikiriza papa Florence mwahaguruka muzee papa Florence na mama Florence ndetse n'abandi bari iwacu mu muhana tubitambutse babyeyi mwabyaye Florence umuhana wacu wa kabingo cyangwa se ijimbo yacu ya kabingo batubwiye ngo tubashimire murabizi ko mu cumweru gishize hari ubundi bukwe twari dufite mu muhana ariko uyu munsi nabwo hari impano baduhaye yo kubashimira bamwe baragiye bari hano mwababonye abayobozi bacu ariko bitewe n'umwanya n'amasaha bagiye badusigira ubutumwa ngo tubashimire ndetse tunashimira n'abantu biwacu mwese mwa imana yaduhaye urukundo iduha gukundana iduha gusangira ibyo dufite byose ndetse no kugeza uyu munsi turi kubigeza ku bana bacu rero prince wavutse muri uwo muhana wo ku kabingo n'agakangara ni hamwe ko dufite umwihariko aba ni ababyeyi hari baramubawe hari basokuru hari ibyo dukora by'umwihariko byo mu muhana wacu munsi tuzakenera Florence muri izo mbaraga uzamurekure
adufashe ndetse na uzamushigikire mu gufasha aba basaza. Murakoze, turabifuriza urugo rwiza, muzabyara abahungu n'abakobwa, Imana izabahe kurera kandi muzaheke. Murakoze cyane. Hallelujah. Hallelujah.
shimira. Hallelujah. Amen. Murakoze cyane mari.